Ndakwanga yuhu, ndakwanga yuhu, ndakwanga nawe ntushaka unyange. I hate you, I hate you, never think about me because I never think about you too. Nasanze ureba inyuma kandi njye ndeba imbere, ibyo umutima wawe ushaka sibyo nkeneye. Urasuzugura, uriyenza, urikunda, umwanya nagutayeho nanjye ubwo ngenda wicuza. Nasanze inshuti zawe zitankeneye, gusa nanjye zanjye ntizikigukeneye. Urasuzugura, uriyenza, urikunda, kandi kubana nawe nta mahoro nabigize bo. Uwo ni Bruce Melody. Bruce Melody na Yago rero bikaba bigeze kure, tukaba twabuze gica, rukaba rwabuze gitabara, rukaba rwabuze gihuza, rukaba rwabuze gifunga, rukabura na gifungura. Ubwo rero simbizi kabisa ukuntu biri burangire, gusa ruraharaca uwambaye, ruraca uwambaye ikanzu, rurumvwa n'uwanyoye cyangwa se uwizihiwe cyangwa se uwariye agahaga. Ubwo rero sinzi ukuntu turi bubigenze, niba turi bubikemure gute, niba ari gutya, niba ari gutya. Entertainment rero ikomeje kugorana, amarozi, kugambanirana, kwishyura abantu ngaho ngo batatanga ibiganiro kwa Yago. Ariko Bruce Melody akaba yarabacishijemo akavuga ati: "Ese Yago, kuvuga ngo waramfashije, kuvuga ngo ngira nte, ari umuntu uguhaye ikiganiro n'ukigukoresheje, ninde wunguka?" Ako kantu tugashyira mu mutwe, ariko nyine ntibyarangiriraho. Yago baravuze ati: "Rero Bruce Melody, twakwemereye inka mu rugo, tugiye kuyiguha udusaba amafaranga, uvuga ko nta sambu ufite y'inka, nta gikuyu mu Kinyarwanda cyimbitse." Ibyo rero akaba bizira. Bruce Melody nawe arabwira ati: "Ese njye ko nkunda amafaranga, uri kumpa inka muri Kigali, nzayishyira he? Nzajya njya muri Brabus njyanemo n'inka koko? Nzatunga inka imwe mu rugo tutarigeze inka, tutarabaye abatunzi? Shimira Imana ko mwabaye abatunzi, njye undeke, warayimpaye kandi nayo nagusubiza kuko nkunda amafaranga." Uyu rero ni nitwa Ryan, wa musore w'isura ishamaje, umusatsi w'irende, agatuza kareze ku gihimba gishinguye, wateye benshi ishozi kubera amaguru y'ibitesi, ibitesi kabisa. Ya rero ni njye umuhungu wanyu, muti w'umujinya, agahinda k'umushaha n'imbeho yo muri Mata, aho tutabatenguha kubagezaho inkuru n'amaburage agiye atambuka. Ya twavugaga nyine ku bya Yago na Bruce Melody, gusa nibyo tugikomejeho, uretse ko ntari bubahe iminota myinshi kugira ngo ntabarambira. Ubwo rero birarenga, birarenga, havuga iby'inka, havuga iby'iki, ariko bikaba byaratangiye Bruce Melody avuga ko yagiriye inama Yago yo gushinga channel iki, ubwo ko nyine niko bapfuye kuba yaramugiriye inama nyine yo gufungura channel. Ubwo rero ibyo nyine bigatuma bikamusaza mu bwonko. Ku muswa Yago yari amaze n'imyaka 4 bamwataka, agisohora indirimbo bita "Suwejo", noneho birazamuka, ushatse kuzamuka akamuzamukiraho, ushatse kuzamuka akamuzamukiraho, amuzana mu mwandiko. Ariko naje kubigira gutya kubisobanura. Nuko rero Yago abashinjije Melody kujya mu bapfumu. Abapfumu, ubwo iyo tuvuze abapfumu tuba tuvuze bamwe bagutuma inkoko y'ibara rimwe, bagutuma ihene y'isekurume ifite ubwanwa bugeze aha ngaha, isokoza igira ite. Abo nibo bapfumu, ndetse baba bavanze n'abarozikazi, witch, abapfumukazi cyangwa se abarozikazi, biba bivanze. Ni ukuvuga ngo umupfumu ni umugabo nyine. Ntabwo bavuga ngo umupfumukazi, rero bavuga umurozikazi. Ubwo niwe mugore nyine. Abagore, Ikinyarwanda ni iki kirabapfukirana. Ya, ubwo rero ndajya mbanyurizamo mbahe no ku tumelody twawe, mbwira umuntu uzi guhimba hagati ya Yago na nuza nyine, mujye munambwira umuntu uzi guhimba hagati yabo. Yago, twagiye kuri Yago. Ndibuka hepfiriya, hepfiriya, mu buzima budafite phone, budafite phone, phone, usaba kuvumilia we turiya, inyenyeri yawe izaka, inyenyeri yawe izaka. Wamfashe ikiganza, unjyana aho nakwijyana, unkoresha ibitangaza n'isi y'ishaza. Wamfashe ikiganza, unjyana aho nakwijyana, unkoresha ibitangaza, ubukwe bw'inyogoye mu isi y'ishaza. Mama dowuri, sinigeze nikoza nimbari ngo nkunde nkorera amadolari, utipe wo mu cyaro uri so funny. Mama dowuri, sinigeze nikoza nimbari ngo nkunde nkorera ayo mafaranga, kuko umugambi w'Imana. Yeah. Ubwo nagerageje kuba nka Yago. Reka turebe no kuri Bruce Melody. Bruce Melody, the first artist in Rwanda, the Munyakazi boy, the Itahi Wacu boy, the Gitangaza boy, the raperi boy watangira paka atangira bekinga, ku munsi wa none akaba ari we musore wa mbere imfubyi. Bruce Melody, umusore wacu kabisa wirwanyeho. Ya karirimba ke nabaririmbira kabashimisha. Ya kaje Bruce Melody, urabizi ko nkukunda, wantwaye uru n'uruhande uzabirebe, wenda wabona utabizi kuri mwiza we arebe uwo yumva ya. Ewa ndisi mse wanda fata indorerwamo maze wirebeye, wirebe, umenye impamvu ngukunda, menye impamvu ngukunda we. Fata indorerwamo maze wirebeye, wirebe, umenye impamvu ngukunda. Ya twasubiye kuri Yago. Njya nibaza ibibazo nkabura ibisubizo iyo twicaranye maye. Ese ni gute nari ndiho utaraza mu mibereho yanjye ngo ugire icyanga? Nakunze uburyo bindimo ari nazo bikurimo, twahura tukabihuza. No muri twa dusimu twitana, nahisemo kuzajya mpita nkuri wanjye, kuko uransindisha, urankunda ndabizi ma, urankomesha kandi no stress, ndabikunda. Urankundisha, urankunda ndabizi ma, urankomesha kandi no stress, ndabikunda. Rema yampaye original copy y'uwo nasabye, original copy nahawe, original copy yo nari nkeneye. Na ni ni no no ni nari nkeneye. Uwo ni Yago Pon Dat. Reka tujye kuri Bruce Melody. Yeah, reka turirimbe iyo bita Chiki Chiki Chiki. I wanna look at baby kidogo Katerina. I wanna buy, she's my lover, I deserve her. Yeah. Wanna look at baby kidogo Katerina. I just wanna buy, she's my lover. I love her. Nuko nyine. Ndabategura nk'abatoresha zana, ndabatunganya, ndabategura. Ngenda bafite, mfite agati iyo mana bana sinkoresha agatoki, yewe ndabafite, mfite agati iyo mana bana sinkoresha agatoki, yewe ndabana nyuma ntiwanyiminya mihiye kandi mfite inzara. Uranzimanira ibindi byaba biza nyuma, yewe, byaba biza nyuma. Ndakuzura kandi mvuye inyuma ya nkunda view y'inyuma sana, baranzi mwana wa mama, ye. Ndakuvura kandi bivuye inyuma, nkunda view y'inyuma sana, baranzi mwana wa mama, ye. Aye ayo na bamwe bikuza, ndabamanura sana, ndabatunganya, ndabategura, nkabatoresha zana, bamfata nk'umusaza kuko mbana nkanabahoza Yewe yababi. Uwo ni nitwa Lion, umusore w'isura ishamaje, umusatsi w'irenda, agatuza karenze ku gihimba gishinguye, wateye benshi ishozi kubera amaguru y'ibitesi n'injye gahinda k'umujinya. Ninjye umuti w'umujinya, agahinda k'umushaha n'imbeho yo muri Mata, umusore w'isura ishamaje, umusatsi w'irende, agatuza karenze ku gihimba gishinguye, wateye benshi ishozi kubera amaguru y'ibitesi.